niba ushidikanya ko hari Imana uri murirusha, ariko nimba wemera ko Imana ihari yumva gusenga kandi isubiza, urahirwa cyane. Dufite ibitugerageza byinshi, dufite ubuzima twirirwamo buri munsi, dufite imibereho ya buri munsi, dufite amagambo twumva hirya no hino, dusoma mu binyamakuru cyangwa ku mateleviziyo, ibinyamakuru mpuzamahanga n'ibindi. Ibyo byose habamo ibicarenginga kwizera kwawe. Haleluya. Ariko igihe kirageze kugira ngo abizeye Uwiteka, haleluya, Imana ibabere igisubizo. Haleluya. Amasengesho yawe ntaba amasengesho yo gushidikanya, ntaba amasengesho yo gucekeranya, aba amasengesho yo kwizera. Haleluya. Yewe n'urugo rwawe rubimenye ko uri umugabo wo kwizera, uri umumama wo kwizera. Reka abana bakure bazi ngo aho papa atari Imana irahari, aho mama atari Imana irahari. Igihe cyose aho nzaba ntabwo nzaba ndi jyenyine, ndi kumwe n'iki? N'Imana.